yaje afata telefone nyamara uno mugabo yarahanuye arangira mpamagara umugabo mpamagara umugabo cyane ahantu hari oxygen ihagije ubuhumekero buhagije nyine hatari umubyigano ku mafoto urumva yabazwe arababara ameze ukuntu kuvuga iruhande rwe kwitaba telefone biramubabaza mu mutwe urumva ko noneho twamaze kugera muri pirive yego ubona ko akeneye oxygen ihagije akeneye umwuka n'ahantu ho guhumekera hatuje ntabwo wamushyira muri rusange ari muri bumeze kumugwa neza cyamugwa nabi rero twamushyize pirive urumva birahenze dukeneye ubufasha bw'imana n'ubw'abantu ntafata telefone nyamara uno mugabo yarahanuye arangira mpamagara umugabo mpamagara umugabo cyane uko madamu wawe afitanye isano na mama paseri madamu reka tugushimire ku makuru uduhaye bitumye tuva mu rujijo byaho turi kwivuriza ko bafite imbaraga z'ubushobozi no kwita ku bantu n'ibyuma byabo bishoboye biri kuvumbura ibindi bibazo by'ibyihishe inyuma uyu muryango wa mwenegihome reka mvuge ngo sinzi icyo satana ushakaho ndibuka ko mu gihe cyatambutse mbere y'uko mwene gihome arwara buno burwayi nawe avuze ko ari impyiko ndibuka yuko yakoze impanuka yego yarapfuye nyuma uwiteka akinga akaboko nyuma y'iyo mpanuka nibwo Pastor Theogene nawe yaje gukora impanuka yamwangije ukuguru icyo gihe kugurwa amagufa arashwanyaga yego baravurwa ku bw'amahirwe bagira gute barakira mu gihe bakimara gukira ubona ko basubiye mu buzima busanzwe pasiteri aba yitabye imana arapfuye yesi reka nongere ngusuze kandi ngushimire wakoze subscribe kandi ubana natwe mu biganiro bitandukanye ni Carlos TV ni Kiranuka TV ni Ntoranwa TV twashyize hamwe murabiza umuriro icyo bita faya kiba kigiye kukubita dayimoni zigashwiragira mwabibonye wa mugabo utajya ugira ubwoba kandi mugabo ujya uti abantu niyo yavuze turakwakiriye umugabo Imana ishimwe murakoze abo dutetiza ni abanyabwoba kuko iyo utari umunyabwoba ntubuti ugomba gutitizwa nanjye ngo ndi rutinya ndi rutikura ndi umushakamba utagira imbeho mu nda njye ndi umusinga kirango ndi umushakamba iwacu turi abasinga meze uterereze ki ndashima imana yaremye isi n'ijuru ariko kandi ndanababaye bitewe n'uburwayi bw'uwitwa Ange Kelly uzwi nka mama myuzika uzwi nk'umuvandimwe wa mama pasiteri madamu Asia bavukana mu nda njye muzi nk'umuvandimwe kuko ni umuntu namenye mu gihe cy'urupfu rwa Pastor Theogene agaragara mu bavandimwe ba mama pasiteri rero abantu bakunda uyu muryango w'inzahuke tumwunamire bamenye ngo uyu muryango w'inzahuke wongeye gusabwamo umuntu kararembye bikomeye ntagari ukubatera ubwoba si turi mu gihe se Pastor Theogene yapfuyemo nicyo gihe none hashize ukwezi kumwe bivuga ngo igitambo se gishobora nanone kuba kigiye gutamba ngeze ko ibyo mbabwira namaze kuyatohoza wa Asia ndabizi ko arwaye n'ibitaro arwariyemo ndabizi ararembye se yababababa ariko ntabwo ari muri bomboni yampaye nka rero kugira ngo ndi kubyishimira by'umwihariko reka mbanze nihanganishe mama pasiteri ariko nanihanganishe n'umurwayi nawe se umugabo n'umugabo wenda papa music ubu se uyu muntu niba muri kubireba neza uyu muntu ntarembye ndabona arembye pe uyu muntu ntarembye amafoto ndaza kuza kuyabashyiriraho
nibiba ngombwa ariko ngiye amakuru mfite kandi yizewe nuko uyu nguyu uzwi nka Mama Music yego numwe mu bantu bari imbere cyane mu muryango w'inzahuke cyane najyaga ngirango ahubwo none murumuna wa ni na murumuna wa madamu Theogene wa madamu wa nyakwigendera iyi miryango cyangwa aba bavandimwe bombi bakaba barashatse abagabo batandukanye ariko by'umwihariko bose ari abakozi b'Imana bivuga ngo ne nka haleluya na ntoze na today yego ni ukuvuga ngo Asia yashakanye na Theogene nyakwigendera akomeza ruhukire mu mahoro uyu nawe ashakana n'uwitwa mwene Gihome ahangaha nimbivuga itsinda ry'abahanzi rize kwibuka ko mu minsi yashize mwene Gihome nawe ubuzima bwe bwari buri hagati y'urupfu n'umupfumu ubwo twebwe ubwacu twifashe nk'itsinda tukajya kumusura usibye ko n'ubu tutakwemeza ijana ku ijana ko yari bwakire nawe ntabwo arakira ntabwo arakira icyo gihe nahahuriye na mama Asia yego twese twagiye kumusura turabasura ariko nago Ange Kelly cyangwa se Mama Music yari ari muri iyi kondisiyo y'uburwayi we ntago ararwaye ye ndumva nta n'amezi abiri ashize tuvuyeyo naje gutungurwa mbonye status ziwe ndetse na bamwe mu bantu bagiye banyohereza amafoto yego nza gutungurwa no kubona uyu mwene data arwaye ariko nkaba ntarabona nkaba nabibonye ku status gusa batabivuze byadutungura rero turamutse twisanze umuntu atuvuyemo ariko ari ibintu tutagize gute tutamenyeshijwe cyangwa se tutamenye murongo wa telefone kanze mpamagare umugabo wiwe hamagara Papa Niyozike twumve mutunguye kugira ngo koko menye ari n'igihe nshobora kubivuga gutya nyamara ari uburwayi bwarangiye cyane wenda ari mu bihe byatambutse mwene gihome Papa no Music Arihera wayibuse ndayibonye yego muhamagare twumve ngubundi burya niyo yayo kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu tubabarira muri iri cumbi gakondo giri yaturayireba kibaye kompozi ndi bubura bumamagara ariko bakanyemba bakambwira by'ukuri ko arwaye ariko umugabo yaririmbye akaririmbo nkunda ngo rega burya n'ubundi niyo yayo uyu mugabo wiwe ari mu bantu ngamaherezo y'inzira ni umugabo undi muntu wo muri uyu muryango wa hafi yego muhamagare twumva amakuru afatika ngiye nayibonye kuri stati ariko nkeneye kumenya amakuru gameze gute ako nyine nk'uko abantu babizi barabizi ko ntaheza ariko nta nubwo ari byiza kubibika ubuse dore imbogo ntibahora ntisiyo nkuru turiho igihe narwaye ndaremba nanjyeukugekereza kurugendo rwo ndabona atanyitabye ndahamagara icyo gihe ndahumiriza cyane ntekereza ko nawe wibuka mu rurembo rw'iwacu nawe wibura nyamara uyu muntu arakomerewe none se ko bamwe mu bavandimwe ba hafi umuntu wese ndi kumuhamagara utabaye kompoze
hafata telefone nyamara uno mugabo yarahanuye anagira mamagara umugabo mamagara umugabo cyane ako na jiste nawe ari mu bantu bahafi na jiste burya ari mu bantu bahafi aho ndamubaza cyane rwose none giyome biragaragara ko ishobora kuba iriho ahubwo ari kuvugira kuri tube ako wahamagara mama ako si umurwayi ari yafata telefone inde umurwayi ntabwo ayifata kanayo nyihamagare nuje ariko nubundi niyo yayo gaburya amaherezo y'inzira ni mu nzu no ndirimbo ndayikunda nukuri ndumva bashobora kumurwaya ameze nabi nukuri nyamara ibintu abantu ntibabikinishe kuko urupfu rusigaye mbona rwigenza mana ibidufashe amahubwo taza kuba ibibazo uyu mumama ararwaye uko byagenda kose niba babibonye kuri status biragaragara ko amerewe nabi kanumve Juste niba hari icyo abiziho Juste niwe njyewe ndacyakeneye amakuru uyu ariko amakuru ngo ikintu cya mbere ni amakuru wayibonye Juste wiriwe neza yego ndi mu kiganiro ko numva uri ahantu hari imiziki uri mu kiganiro ndi mu kiganiro umuziki wavuyeho bari kuwukuraho mbonye stati nzu witwa mama myuzika yego ari we uzwi nka murumuna wa madamu Theogene cyangwa wa Asia mbonye stati ari mu bitaro ameze nk'umuntu bigaragara ko arwaye yego uyu mubyeyi yaba arwaye cyangwa ni bya none cyangwa ni by'ejo hashize ni ukuvuga mama music yitwa Ange Kelly niyo mazina ye bwite yego nyine hanyuma rero ararwaye ari mu bitaro CHNika arwariye CHNika noneho bino bintu byo ku mastatus ni ibyanyabyo ni ibyanyabyo ameze nabi cyane none se amaze igihe kingana iki arwaye amaze igihe arwaye ariko ubwo burwayi ariko ni indwara igufata ariko ukumva birasanzwe ubwo kumva ni ibintu bisabwa no kubagwa ubwo rero urumva byaje gukomera ntekereza hashize sinuka kwashize iminsi nk'ino arwaye ubwo kwa turi mu nama ku wa kangahe ku wa gatandatu nuko nibuka itariki yaho ku wa gatandatu oya cyagiye ku itariki 15 ngoma myuzi yagiye Kacyiru baramusezerera 16 birakomera oya ndi kubeshya abanyarwanda ahubwo buri buke tugatora hari kuri 15 kwamamaza biri gahanga hari kuri 16 nenye oya 14 habaye ikiruhuko 14 hari ku wa gatandatu twasize ni ukuvuga ngo 14 hari ku cyumweru hari ikiruhuko hari ikiruhuko noneho reba nyakwa perezida wa repubulika yiyamamariza agasaba ni ku wa gatandatu kuri 16 hari kuri 16 kwiyamamariza igasabo yego yiyamamariza agasabo zari 12 16 yiyamamariza Kicukiro 12 rero nibwo mama myuzik cyangwa se Ange Kelly nibwo yagiye mu bitaro bya Kacyiru ntekereza ari by'akarere ka Gasabo ngire ngo bigaragara ko indwara arwaye nyine bamuha imiti nk'ibisanzwe ariko kuri 13 biramukomerana yego rero hashize nk'iminsi 5 agiye mu kwa muganga mu bitaro biravugwa yuko hatabayeho imbaraga z'amasengesho
ndetse n'Imana ngitabare biravugwa ko uyu muryango wakongera ugakurwamo umuntu birakomeye ni nayo mpamvu abantu bakwiye kumusengera birakomeye bararembye ararwaye cyane pe no gusurwa no gufashwa wibuke ko hashize amezi ajye arenga atandatu n'umugabo we nawe ameze nabi urumva rero umuryango ubumerewe nabi cyane reka ngushimire ku makuru duhaye ngiye narimbibonye kuri stati ariko mbona sinaheza ndavuga ni ngomba kubanza nkamenya ibi bintu niba hari kuvuga uburwayi bwa Dorimbogo n'ubwa murumuna wa Asia ubuvuga ntacyo byaba bitwaye ntacyo byaba bitwaye na niyasikize Ange Kelly nabona nakoze ikiganiro nagire ngo ni urundi rwango ngo ngubwo nyine amenye yuko ari uko avukana n'umudamu uba kuri iyi mihanda ntabwo mu masaha aba kuri iyi mihanda ngo umudamu wahoze ari umusitari iyi nyine nawe ni umusitari kazi reka mama siya ni umusitari kazi tujye tubyemera ariko imihanda yo nta yababona none ubyiba oya ayibaho none se yagiye kwa Irene ejo bundi ari uko atari ku mihanda ariko ayibaho koko nubwo turi guseka bigoye ariko ku mihanda baho kwa Sabe kwa Chita kwa Irene iyo yose ni imihanda kuko abanyamasengesho babasengere natwe dukomeje gusenga n'abamusura bamusura ku ruhande rwawe uri umwe mu bantu baba mu itsinda ryitwa abadasigana bashyizeho gahunda yo gusurana mu buryo butandukanye abadasigana baba bihutiye kugira gahunda wenda yo kuba bamusura bakaba banamusengera cyangwa ni za kondisiyo zabo zavuga ngo umuntu urwaye nta kumusura kereka wagize ibyago mu buryo bugaragara bimeze gute niyo mpamvu nanjye urabizi ntago mvukana nanjye keri mpamvu ndi kuguha kandi ikindi sindi n'umugabo we mpamvu ndi kuguha ayo makuru ni uko ndi umudasigana yego guha nk'umudasigana n'ubundi rero sinayaguha tutaramugezeho twebwe ibikorwa byacu by'urukundo byo gusurana turi kumusura tuzi yuko mu minsi yashize twari twabasuye n'ubundi bari muri kondisiyo itari nziza y'uburwayi bw'umugabo ariwe witwa Mudaheranwa Jean Pierre se cyangwa mwene Gihome none ahise hikubitamo uburwayi bw'umugore ndetse unavuga yuko ashobora no kubagwa harimo n'ibintu bijyanye no kubagwa situasiyo y'ubuzima ubu ngubu uko bihagaze bite ubusu umutwaro kuri Madame Theogene ugomba kuba hafi y'aba bavandimwe kuri wowe ubona biri buze kuba byoroshye ntabwo ntekereza ko ari umutwaro kuri mama Asia kuko ahubwo ni ugusenga kuko buriya buri muryango wese umenye uko ubayeho ahubwo wenda we abakomerewe nk'umuvandimwe yego ariko buriya hari ukunda imiryango nanone ibibana babizi ko ahari baba bari kumwe ntabwo byoroshye ariko nanone ijambo umutwaro ntabwo iyo uzanye mu mutwaro wazamo no n'ibindi bintu byinshi none si ubu ngubu ubu tuvugana Ange Kelly tumuzi ko ariwe wabaye hafi ya mama pasteri mu gihe cy'urupfu ni nawe wavugaga byinshi bitandukanye ku byagendaga bivuga ku mbuga nkoranyambaga niwe wagiraga ibyo avuga ni nawe bari bagize umuvugizi yego mu gihe cyo kujya gushaka uburyo bwo gushyingura serikere ibijyanye n'irimbi byose ibyo yari abihagazemo uyu munsi wa none ko ari we muvandimwe afite ninde muriho mu bitaro mu bitaro urumva umuryango bari mugari cyane rigaburije yego umuryango bari mugari niyo mpamvu rero nkoresheje imvugo ko ari umutwaro uko byanga bikunda ari mwene Gihome ararwaye mama si mwene Gihome arwaye byo kuba ataba ku mudamu ni nawe umuriho kwa ni nawe umuriho kuko ni nawe umuriho telefoni ye kidacamo bishobora kuba itari gucamo kubera nda n'umuriro wamushiranye cyangwa n'icyo ariko cyane ko umwagira simukadi nyinshi ariko ni we umuriho ubwo niba hari indi simukadi ya mwene Gihome ufite yinyoherereze nawe muhamagare menye uko situasiyo zimeze reka ndashaka kumenya ukuri kuri ubu burwayi niba yarozwe nkabimenya niba ari kurwara byo gupfa nabyo tukabimenya ejo tutazashiduka umuntu atunyuze mu myanya y'intoki rega uburwayi bisanzwe nyine bunakomeye nimbajemo kubagwa se uburozi barabubaga
cyase mwene gihome no akaba yakuye agacuho cyane ko yanaharaye. Sawa rero reka ngushimire ariko mpiyo nimero. Yego yego. Aha. Wabyumvise. Urumva rero ko icyambere Ange Kelly Mama Music ni uzwi. Yabona anyandikiye. Se ni unyandikiye. Narindi mu kigani narindi mu kigani mu kiganiro ariko amuhe voice note narimbonye kuri status bivuga yuko urwaye hapostinze yuko urwaye kuri status ya Juste sinzi nundi namwe negiwe nawe status yiwe nabibonye yuko urwaye. Ubwo rero nari nguhamagaye ndi mu kiganiro ngira ngo menye urarwaye bimeze gute, niba utabasha no kuba wavuga rwose bibaye byiza ukama nk'umuntu uri hafi yawe nabyo waba unyorohereje. Gye nari ndi kwikorera ikiganiro gisanzwe ariko mvugamo mbona yuko urwaye nyine nabyo mbivugaho kuko urima uri muri umuntu nyine wa Asia nibyo ngibyo mbese muri make byo birahagije ataza kuvuga kari kugira. None se wabyumvise? None se buriya koko niwe muri umuna? Ko mbona muri muzika ariwe mukuru. Ariko ngiye mu buryo mbizi muzi nka muri umuna wiwe. Niko mbizi. Niba ari mukuru we ni mukuru. Birashoboka nyine. Ariko icy'ingenzi icyo turebaho ni icyo bapfana. Icyo bapfana umuvandimwe we hajemo situation y'uburwayi. Si icyo se muri urwo burwayi rero nibwo turi kugira gute nibwo turi kuvugaho nongere mbisubiremo. Uyu Mama Music reka nkoreshe yuko afitanye isano na Madamu Pasteur na Madamu wa nyakwigendera Theogene. Yego. Uyu mubyeyi abantu ndizera ko abantu baramuzi. Nutamuzi mu byukuri nakurikira ibijyanye n'urupfu rwa nyakwigendera araza guhita mwibuka. Afite n'indirimbo yaririmbye ivuga ngo reka nze nyirebe yo yaririmbiye Pasteur Theogene mu gihe cyo kumuherekeza yitwa ngara aratashye. Mene jome muhamagarire niko amagara mwene gihome iriho reka nze muhamagare mbanze ndebe indirimbo iri hehera. Ntago napfa guhita nyibona reka muhamagare mwene gihome. Magara mwene gihome iriho numvise icamo icishijemo numve ciyemo aciyemo. Iherwa ya 29 ikureho numva. Ciyemo gihome muraho neza amahoro. Ihangane nari mbonye madamu wawe arwaye. Ihangane pole sana kabisa kuko mwami mani zi kugwani mwondora hanyuma rero ubundi niyo yawe ubu tuvugana ndi mu kiganiro. Sinzi niba hagira ibyo nkubaza ku burwayi bwa madamu sinzi niba hari icyo mwadusubiza. Ibisanzwe nyine mu kanya nari mbonye kuri stati yawe mbona madamu washyizeho ko arwaye ndebye kuri stati ye nayo mbona biriho ariko mu by'ukuri nk'uko ubizi sinari nabashije kumenya yuko koko karwaye. Muri make nk'umuntu uzi ko bafitanye isano na Mama Pasteur
ntabwo uyu muvandimwe nabona arwaye ngo mba ari ibintu ngira ubwirugiye mbiceceke intego yanjye y'ikiganiro ni ukugira ngo tumenye koko cyangwa se tumenyeshwe yuko uyu muvandimwe arwaye niba hari n'umuntu wabafasha wagira icyo afasha mu kumenya ko arwaye hari uwagemura hari uwagira gute nabyo abe yabikora mu buryo yamenyeshejwe koko ko arwaye madamu wawe yafashwe gute yajyanwe kwa muganga gute niyihe mpamvu itumye uyu munsi ari mu bitaro mu makuru numvise nuko ashobora no kubagwa niko bimeze nari nkubwiye ni ibisanzwe ariko ibisanzwe nari nkubwiye byari ukuganira kuganira ni ibisanzwe ariko madamu we nyine ararwaye amaze iminsi twari mu bitaro Kacyiru ngize ikibazo cyo kurwara indwara zo mu nda musaba kubagwa ubu rero turi mu bitaro CHK tumazemo iminsi uyu ni umunsi wa gatatu ariko nimugoroba baraye bamubaze bamukoreye operasiyo kumubaga mu nda nyine urumva turacyarimo nyine tumaze kuva muri rusange aho bagombaga kutujyana muri rusange turahavuye ubwo tugiye gufata icyumba cya pirive niho turi rero aho bita muri paviyo aho turwarire umurwayi kugeza igihe muganga azadusezerera ariko kurwara ko ararwaye mu minsi ya ngo yabazwe yego mu minsi yashize ubwo itsinda ry'abahanzi duhuriye mu muryango witwa abadasigana twamenye amakuru yuko umaze igihe urwaye ndetse bitoroshye hanyuma tufata umwanya wo kuza kugusura nibyo koko dusanga uri koroherwa nyuma yuko worohewe na madamu ahise afatwa n'uburwayi noneho bumusaba kubagwa kuri wowe ubu birakoroheye kubona uburyo wita kuri madamu situation imeze ite ubu tuvugane ihagaze ite njyewe ni ukoroherwa ariko nk'uko bisanzwe iyo umuntu akurikiza inama za muganga akagira n'amahirwe imana ikamufashirizamo agenda akira ntabwo ndakira mu by'ukuri bigaragara ko navuga ngo narakize kuko ibyo nari ndwaye ni uburwayi ariko kandi hari indwara idahita ikira kubera ibinini ikagufasha koroherwa gusa ariko bakomeza kubahiriza inama za muganga sindakira kuko indwara nari ndwaye n'ubundi ndacyayirwaye ariko ni ibijyanye n'inyama zo mu nda nanjye n'impyiko n'umugongo rero urundi ibyo ntabwo ari indwara uhita ukira ndacyakurikiranwa n'abaganga nanjye nari mfite transfer yo kujya Faisal ibisubizo byari byamaze kuboneka nsigaje gusubira i Kanombe kugira ngo njye gutanga impapuro z'ibyavuye mu Faisal barebe ikibazo mfite ubu rero ko nabonye ko madamu akomerewe njye ni ugujyana ibisubizo ariko urumva yari ameze nabi cyane aribwa umubiri wose ababara bikomeye yasabye ko njyeho ibyanjye nsa nk'ubyirengagije ngo nkurikirane ibya madamu ko wenda nko mu cyumweru gitaha nanjye nzajyana ibisubizo ariko ibya madamu bimaze kugira uruhande rumwe nibura kuko mbona aribyo byari biri garaje ko harimo no kubagwa kandi byihutirwa ubu rero ndi gushobora kumufasha uburyo bwo kumurwaza no gukurikirana umuryango w'abana mu rugo ubwo nkorera habiri nyine mba ndi mu rugo agira amahirwe nkabona usigaraho akamurwaza nanjye nkaba ndagurutse ndagiye cyakora kandi abantu bamwe na bamwe ko tutaramara iminsi bitaramenyekana cyane bagenda baza bakatuganiriza bakadusura baza bagenda bataha mu magambo make bisobanuye ko mu keneye ubutabazi buturuka ku mana ndetse no ku bantu uyu ni mu buzima busanzwe iteka umurwayi wese akeneye umurwaza kandi umurwayi wese akeneye ubufasha
nta muntu rero watewe witabara wenyine. Gutabarana ni ibintu by'umuryango rusange by'inshuti, abavandimwe n'urukundo. Dukeneye rero abatuba hafi, dukeneye abadufasha mu bushobozi bw'amafaranga, kwishyura ni byinshi ni kenshi. Ko urishyura wagera ukumva urashyushye. Hari umuntu ushobora kugira ko noneho twamaze kugera muri pirive, yego, ubona ko akeneye oxygen ihagije, akeneye umwuka n'ahantu ho guhumekera hatuje. Ntabwo wamushyira muri rusange. Ari muri bo bize kumugwa neza cyangwa mugwa nabi, rero twamushyize pirive. Urumva birahenze, dukeneye ubufasha bw'Imana n'ubw'abantu. Niba numvise neza, numvise uvuga ko akeneye ahantu hari umwuka, yaba bamushyize ku mwuka. Ntabwo bamukiza mu mwuka, ariko nemvuze ko akeneye ahantu hari oxygen ihagije, ubuhumekero buhagije nyine hatari umubyigano. Ku mafoto urumva yabazwe, arababara, ameze ukuntu kuvuga iruhande rwe, kwitaba telefone biramubabaza mu mutwe. Birasaba nyine ko aba ari ahantu hatuje hatari abantu benshi, kandi urabizi ko muri rusange hariho n'igihe usanga igitanda kigiyeho abarwayi barenze umwe, ukakibyiganiraho n'abantu bose baje kubasura, ugasanga byabaye akavuyo, kandi umuntu ari kubabazwa n'urusaku. Aba no kuba uri ahantu hatuje, ni ngombwa gukoresha imbaraga z'ikofi. Ku bijyanye n'uburyo yafashwe n'uburwayi, mukamujyana kwa muganga bikagera n'aho bikomera kugeza uyu munsi ari mu bitaro, umuntu dukurikiye ashobora kwibaza ngo kubera iki mwabihishe, mwabonaga ari ibintu bitari grave, byagenze gute kugira ngo bibanze guhishwa? Ntabwo twavuga ko byahishwe, ahubwo biterwa n'ukuntu umuntu abayeho. Mu buzima busanzwe ntabwo nkunda gutabaza ntarababara cyane. Uko nsanzwe nteye, ibintu ngiye kuvuga abasanzwe banze ko ibintu byose mba nabigize nabyoroheje. Ubwo buzima bumbaho nibwo mbayemo. Ntabwo rero wabona ugiye kujya muri centre de sante uhamagaye moto aragutwaye, ubu ukodesheje ivatiri, muramenya n'indwara umuntu arwaye, muracyari mu bintu byo gushakisha ku baganga, amarandevu ntimurahabwa, ukabunda randevu ntiragerwaho ngo nawe utangire gutabaza abantu ngo nagiye uyu munsi ngo ngiye mu bitaro ngo muze muntabare, utaramenya neza n'ibyo utabariza ibyo ari byo. Niyo mpamvu rero twabanje kubiturisha turaceceka, kandi nanjye murabizi ko iminsi ishize nari maze ndwaye, nabivuze mbona narembye binagaragara. Ariko ni nabyo byiza, iyo ukunda gutabaza cyane, baca umugani mu Kinyarwanda ngo umwana murizi ntakurwa urutozi. Iyo ukunda kwiriza cyane, hari igihe abantu bavuga bati ni kwa kundi asanzwe ahora yiriza, buriya ni nko kwa bwashize. Hari igihe urutozi ruma umwana rero rwamuruma, kubera ko iteka ryose abayiriza bakagira ngo ni kwa kwiriza kwe. Yego. Kukijyanye ukunda kugaragaza amarangamutima yo kugaragaza ikibazo cyamaze kuba ikibazo gikomeye, baba bazi yuko iyo atatse nyine hari ikintu atakishije. Ubwo buryo rero byatinze kugaragaramo, ariko ntibyanatinze cyane, kuko twagombaga kubanza gukora uburyo bwo kumenya indwara turwaye iyo ari yo, cyane ko transiferi bari baduhaye zatuzanye zikatuzana Faisali nako zikatuzana CHK. Ariko usanga kenshi n'ibyo bari badupimye no mu mapirive bidahuye n'icyo twari turwaye. Usanga amafaranga twatanze, ibizamini twatanze, ibibazo babonye biri mu nda mu mara, ntabwo byaje kurangira bigaragariye ko nicyo cyabiteye, ahubwo haje kuboneka izindi kabitera. Ariko twahera dushimira n'ibitaro byaho turi kwivuriza ko bafite imbaraga z'ubushobozi no kwita ku bantu n'ibyuma byabo bishoboye, biri kuvumbura ibindi bibazo by'ibyihishe inyuma. Ariko rero ntabwo nanone twari guhita dutaka tutarabona igituma dutaka kigaragara ijana ku ijana. Birumvikana. Tuzi yuko madamu wawe afitanye isano na mama Paseri, makumyabiri n'icyenda ibaruye kuri Jean Pierre Mudaheranwa. Yego. Reka tugushimire ku makuru uduhaye, bitumye tuva mu rujijo, birashoboka ko twari dutangiye ikiganiro cyacu na za munsi z'uburyo abantu batuzimo, ariko mu by'ukuri twari tutaravugana namwe ngo tumenye koko karwaye.
Yego. Rero mutwihanganire kandi natwe turakwihanganishije ndetse by'umwihariko n'umuryango mugari wa Kiranuka TV, Carlos TV ndetse n'Intoranwa TV ku bantu badukurikiye. Turizera ko nituza gufatanya turi buze natwe kuza kubageraho tukamenya kondisiyo muri tukabasura mbese muri make kandi uburyo tuzaza muzabudushimira. Ndizera ko ntacyo bitwaye, nta mwanzu uri hagati y'imiryango yacu. Turabashimiye kutuzirikana no kutuvuza n'abantu benshi. Imana ibahe umugisha. Ubwo menye ko urwaye ndaza kukuvugisha by'umwihariko ndi mu gikari, ubwo natwe turebe nk'umuryango wacu dutuye hano hafi Kimisagara, turebe natwe ko wenda twabageraho tukagemura ntacyo bitwaye, ariko turaza kuza kubivugana. Mugize neza cyane, murakoze. Nsaba murakoze, murwara ubukira kandi mukomeze kwihangana rwose. Ni ibintu nanjye ntarinzi, urumva mbibonye bintu. Tusuhurize nabo mu rugo bose. Yego, murakoze. Ese ki? Wabyumvise? Wabyumvise ko ibintu bikaze? Urumva? Reka mbanze nshimire mama pasteri ko byibura batubwiye yuko yahageze. Asiya nta kuntu atagera kuko mukuru we yabaye hafi. Reka mbwire abantu badukurikiye cyangwa se we niba nankurikiye mbere ya byose, reka mbanze mvuge ngo Imana imuhe umugisha kubwo kujya kuba hafi y'umuvandimwe. Numvise ngo ubwo numva kuvuga ngo umugabo wa Ange Kelly yahageze na mama pasteri na mama wabo na musaza wabo ibyo nabyo ni amashimwe akomeye. Urumva ko ni umuryango ukundana, ariko warabibonye ku gihe cy'urupfu rwa nyakwigendera Pastor Theogene. Warabibonye ni umuryango ukundanye. Yego. Ni iki rero nka Ezekiel umuhanuzi, umugabo uba mu badasigana, niki nk'umuntu wasuye uno muryango ukigerera mu rugo ubwo mwene Gihome yari arwaye nawe ubwo kakandagira, niki ushobora kuba ubona cyangwa se wavuga kuri ibi burwayi buri kugenda muri uno muryango cyane? Uyu muryango wa mwene Gihome reka mvuge ngo sinzi icyo Satani ushakaho. Ndibuka ko mu gihe cyatambutse mbere yuko mwene Gihome arwara buno burwayi nawe avuze kari impyiko, ndibuka yuko yakoze impanuka. Yego, yarapfuye. Nyuma Uwiteka akinga akaboko. Nyuma y'iyo mpanuka nibwo Pastor Theogene nawe yaje gukora impanuka yamwangije ukuguru. Icyo gihe kugurwa amagufa arashwanyaga. Yego. Baravurwa ku bw'amahirwe bagira gute barakira. Mu gihe bakimara gukira ubona ko basubiye mu buzima busanzwe, pasteri abayitabye Imana arapfuye. Barapfuye. Aba aciyeho. Nyuma n'icyo gikomere cy'urupfu kitarakira muri uyu muryango, hahita hazamo uburwayi bwa mwene Gihome. Mwene Gihome nawe ari mu bantu bajyanwe mu bitaro, natwe tubimenya ari hagati y'icyo nakwita urupfu n'umupfumu. Kubw'amahirwe asezererwa ibitaro arikoroherwa, natwe turikusanya tugira gute tujya kumusura muri ibyo bikorwa by'abadasigana. Yego. Urumva n'ubu ntabwo arorohewe, ariko ntabwo aragera gute arakira. Hahise hikubitamo uburwayi bw'umugore, noneho buzamo no kugira gute no kubagwa. Nge ndabwira abantu badukurikiye, byange bikunde aba bantu n'abadasigana mudukurikiye, ndifuza ko abadasigana mwivuguruza kuri ya ngingo y'ikintu twigeze kuganiraho cyavugaga ngo abantu tuzajya dutabara. Ni umuntu wapfushije, ni umuntu wabyaye, ni umuntu ndumva ari nabo twari twavuze. Tuvuga ngo abantu barwaye, abantu bose barwaye, ntabwo twajya tubona uko tugira gute basurwa ngo bagenerwe ibyo twari twarateguye kubagenera. Ndifuza ko mwakwiga kuri iki kintu cy'uburyo uyu muryango wa mwene Gihome
ukwiriye kubabwa hafi by'umwihariko mu buryo bwo kubona ibyibanze bikenewe. Mwene Gihome ni umugabo n'umugore babaga mu rugo bahahira urugo. Twongereho ko ari n'abahanzi bahanzi bafite indirimbo zikunzwe. Bari banabeshejweho n'Imana. Banakoreye Imana mu buryo banakorera Imana mu buryo burambuye. Urakoze cyane. Banabeshejweho n'ikijyanye n'ubuhanzi. Uyu munsi mwene Gihome ntari buze kubona uburyo bwo kugira gute bwo kujya kuririmba. Sinaruka no kumubona nyabugo. Ngabona amafaranga yo kuza kugira gute kujya kuvuza gukurikirana umugore. Umugore nawe ntari buze kubona uburyo ajya kuri tele. Ngabona amafaranga ni ukuvuga ngo rero tutabeshyanyije ntiriwe nca ku ruhande. Uyu muryango ukeneye gusapotingwa n'abantu bafite umutima w'impuhwe w'imbabazi. Suracyareho ya icy'ingenzi njyewe nkimara kubibona natekereje ko ari uvugije ihembe ngenda utabarije bivuze ngo iri hembe cyangwa se irikonde ruvugije umuntu Imana iri bukore ku mutima arebe kuri rya nimero mwene Gihome atambukije atanga amafaranga ariko tunagenda nyine abadasigana niba baranabasuye by'umwihariko icyo mbwira ni abadasigana abadasigana kuko turi umuryango kandi harimo abanyamafaranga ahangaha njyewe ndemera nongere ngaruka. Nari maze iminsi narikwepyeho gakeye. Eze cyere ukunda kabasubiye mu badasigana. Akoze tubwizanye. Gutanga umusanzu. Oya, kamamagare tasiye kwanza. Ubureshya gusubiramo? Yetse mbanze mu magare. Eze cyere buretse. Reka mbanze mu magare tasiye. Buretse. Kamamagare mu magare tasiye titusi. Tasiyeti tusi muraba mwita umu boss mukire umu badasigana mwa de peri arya nanditseho ngo iki karirimba ke kizitagira imirizo uwiteka ajya zikomisazi nawe ya ndirimba yiwe ndayikunda cyane. Nizitagira imirizo uwiteka ajya zikomisara inzira yaganaga guhamba ikagaruka mu rugo iyo uwiteka yaje kugutabara abakunana baza kugusaba ngabo batambukaga bakagucira bazagusuhuza n'amaboko abiri icyo gihe bose bazaceceka. Nihamagarira umuvandimwe Tasiye Titusi umuhanzi iracamo ubwo ntabwo yabura gucamo bari mu mashimwe nukuri mbanarapfuye hanombe ko umukira guhe uyu mwuka mpumeka nawe turike ndamucunguzi umaye fagitire sinabo nuko nishura katanyitabye niko navuye mu badasigana ntaga ariyo mpamvu wahamaganye nde iza injana nakirishe muryange bimanye nukuri mbanarapfuye uyu mwuka mpumeka nawe Nigihome warumpamagaye umaye fagitire erega umva indirimbo ntabwo umukira gufata oya buriya arahuze ariko by'umwihariko ni icyo ngicyo ngiye nagira ngo mbwire abantu ariko yabyumvise inde Tasi ndamuzi n'umwana mwiza na oya araza kunyitaba araza kukuvugira ikindi araza kubona icyo namushakiraga araba nacyo agire gute amvugishe kandi nabona kino kiganiro amenye ko uyu muryango urakenera kandi amenye ko Ezekiel yongeye gusaba audience ariko ubundi ntawa mubata oya ibyo ntacyo birumpaye kuko ngiyewe ngomba gute abadasigana batabaraho rukomeye
ngomba kujyana nabo gutabara abandi abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bazagabana urashaka kugabana umugisha w'abandi erega nubwo turi guseka ariko banze umenye ko mwene gihome n'umugore we ariko mwene gihome ndagukunda pe uze kuza gutegura uburyo utegura uburyo utegura uburyo ugomba kugemura ariko nange ndategura uburyo ngomba kugemura dore cyanze bikunze rero hano haruguru se hashika niho yaje niho bari ariko urumva ko bivuguruje ya makuru ya mbere yo Kacyiru nyine urumva mwene gihome yabisobanuye Karose yavuze ko bagiye Kacyiru babanje Kacyiru bava Kacyiru baje kubagwa baza hano se hashika ubu ngubu bari mu cyumba cyabo kiri pi akaba ari kuri nonze kumwuka nyina ari ahantu hari umwuka nyina kugira barakeneye ahantu hari umwuka kugira ngo akire vuba yego Ezekiye karana ya urumva ko ni byiza cyane gutabariza aba bakozi b'Imana wangiye nago nabyumva ntago nabona ibintu nk'ibi ngi ngo mbececeke n'ukuri kw'Imana kuko nta maranga mutuma tuba tugomba gukoresha muri ibi bintu niba umuvandimwe wawe ubona yarwa ubu ndi wabo bikoze kubera mama ari amudamu uvindimwe na mama Asia icyo cyo kirumvikana bavindimwe na mama Asia kandi noneho ni umuntu uzwi nyine atazwi kuko ari umusetani none se atazwi ninde wamenya ngo runaka ararwaye kuko azwi reka mbwira abantu b'inshuti ze nuko wangu rushatse kubona tamunere ntafite inshuti ze se afite inshuti kandi ntizibizi nange ubwanjye abantu bafashe inzahuke ntibanyarukire kwa Gihome nange ubwanjye sinarimbizi nibyo mbonye kuri stade nange mbibonye kwa Jesse mbona birakaze urakoze cyane mita nshakisha uburyo menye ukuri k'ubu burwayi rero birumvikana ko nkuko nange mbitu ntunguwe nabyo kuri stade birumvikana ko hari n'abantu batari buze gukurikira stade ngo baze kumenya ngo Ange Kelly mama music amerewate hari abantu bashobora guhita babibona kuri YouTube ndagatatangira guhamagara ati wamenye ko mwene Gihome arwaje umudama hana inshuti ya Ange Kelly wamenye ko Ange Kelly ari mu bitaro bya sehashika bityo iyo communication igatuma aba bantu babasha no kubona ubutabazi mwene Gihome urukumva bakanabafasha bakanabashyigikira bakaba hafi nicyo kintu ngiyewe mba mbikoreye nani kintu simbikoze kugira ngo mbone views bene data mu byumba hari inkuru ya Dorimbogo twari turimo turayikora kandi yari irimo irareba ahubwo barebe yego uyu mwene Gihome ni umuvandimwe cyane twakoranye umurimo ni umuvuga turanasengana turacyanakomeje no gukorana umurimo sinabona rero yarwaje umugore ngo nindangiza ngo abari ibintu ngewe ngira ubwira simfite ubushobozi burenze bwo kuba hari ikindi namufasha ariko nshobora kwicara hano bigatuma amenyesha n'izindi nshuti ze nafitiye amatelefone icyakora naye ndaje nze mbishyire kuri stack mbigaragaza nawe wumvise yuko avuga ati kondisiyo yari arimo ntabwo byari ibintu byo duhita twihutira ngo turimo turabwira abantu ko narwaje ntari kubu ngubu aho ngeze ndabona kubibwira abantu bitaneye ikimwaro n'isoni kubera ko noneho ndabona ngeze aho nkeneye nange ubutabazi bw'abantu wabyumvise narabicecetse by'urwaye bwanjye ndabiceceka nubwo umugore mu gihe cyo kumujyana kwa muganga twarabicecetse ariko aho ngeze ndabona abantu bamenya yuko ndwaje untabara akagira gute akantabara rero nanjye mpisemo kubishyira ku karubanda kugira ngo yaba umushumba wo muri ADPR aho basengera yaba aho bagiye bavuga ubutumwa haba hanze y'igihugu ku bantu babazi bagiye banakora n'ibiganiro bitandukanye no kuri zaburi nshya ku bantu babazi bamenye ko aba bavandimwe barwaye niba hari n'icyo kubatabaza babatabare kuko niba Ange Kelly mama music yabazwe akaba atari kubasha kwitaba telefone hari umuntu byanga bikunda ushobora kumuhamagara yabona atamwitaba akagira ngo ni nagasuzuguro kandi atari agasuzuguro cyane rwose kuko ataramenye ikibazo kigize gute gihari rero njye nihagira umuntu ndenganyiriza yuko mvuze ku by'uburwayi kandi no kurenganya kubera yuko nabonye abantu iyo utangiye kuvuga nk'ibintu bavuga ko ari amatiko bahita batangira ngo ni amatiko ntabwo ari amatiko barwariye sehashika ushaka kumenya ko barwaye ajye sehashika cyangwa ahamagariye nimero ya mwene Gihome arebe ko abavandimwe
batarwaye. Aha. Ubu ari cyo navuga. Ezekiel Karame. Bo, nanone kandi kantu tutaravaho ngaho. Ubu uyu muryango ntiwabwira n'abantu basenga cyane kugira ngo bawusengere. Urumva no kuwusengera nabyo ni nacyo kingenzi kinihutirwa. Kuko nubwo umurwaye ari irijanse urukumva birumvikana yuko hanakeneye imbaraga z'amasengesho. Imbaraga z'amasengesho. Ubundi ni ibintu bigera muri bitatu. Amafaranga. Bakeneye. First one. Bakeneye icyitwa amasengesho. Icya kabiri ni amafaranga. Gatatu ni abantu bagomba kubaba hafi, kubagemurira. Icyo nacyo burya kirakonta. Wacyumvise? Asa nta wagemura amafaranga mwana wakugira. Oya ushobora gutanga amafaranga ni byiza. Na ko ibintu byabaye bibi. None se uyo mwene gihome no umuntu kugemurira bafite abana batarakura na abana batoya. Umukuru ashobora kuba ari mu myaka nka 15 cyangwa. Ntabwo mvuze ko babaroga. Oya icyo mvuga. Uzantu batuye. Nubwo ngo mwene gihome atuye hano muri Gasabo hirya aho bita mugashyashya hirya za gihogwe. Ngaho reba umuntu w'umugabo uturukiriye wirirwa no se hashika akajya kuzana ibiryo iriya afite n'abana wenda bikaba na ngombwa yuko abura uraza umurwayi cyangwa urwaza umurwayi wenda akaba yaharara n'abana bakarara iyo ngiyo. Urumva nyine ni ibintu bifite imvune nini ikomeye. None wa muntu nawe uri gukora ibyo ngibyo na wararwaye. Numurwaza urwaye. Numurwaza urwaje undi. Wacyumvise? Umurwaza urwaje umurwaye. Urumva rero mu byukuri. Numurwaye urwaje umurwaye. Yego nyine. Umurwaye w'umurwaza urwaje urembye cyane. Ariko nawe nawararembye. Nawe ararwaye. Kwa bantu bazi indwara y'impyiko, nawe urumva ko ari muri processes zo ku bagwa nawe bazamubaga. Nawe ari mu gushaka kubagwa. Yego. Hari impyiko bagomba kuzakuramo kugira ngo bakuremo irwaye wenda be bamuha. Nabyo kubona umuntu ushobora kumuha impyiko. Se bizabera inora. Nabyo ni ikindi. Urumva uburwayi bwa mwene gihome bwo burasaba kwambuka. Ni ibiganza by'Imana. Ariko buri abantu bafashe abana nka DPR nifashe mwene gihome kuko akoze umurimo ukomena n'ubukanda cyukora. Oya ubwo inkuru itangiye hazagena havugwa byinshi bitandukanye. Hari abantu batari babizi, hari n'abazaza bakagira uko bayimeshoninga mu buryo butandukanye ntabwo tubizi. Hari n'abashora. Icy'ingenzi nuko hamenyekanye ko umuvandimwe ageze gute. Arwaye. Arwaye kandi anarwaje. Nibyo ngiye. Ezekiel Karame. Umuntu umuhanuzi uyu mubyeyi azabaho cyangwa azapfa? Azabaho. Aleluya. Azabaho kuko icyakagombye kumwica cyamenyekanye kiranabagwa. Yabazwe. Igisigaye rero ni ubutabazi bw'uburyo bagomba kubuzabona uko bishyura ibitaro bakabona uko bazataha amahoro bakabona n'icyo gusindagirisha umurwayi. Ibyo bigakemuka. Iyo uburwayi buza kuba butaramenyekana nibwo twari kugira ubwoba. Njye wabimbwiye bwa mbere. Yambwiye yuko isaha n'isaha dushobora no gushyingura Mama Music. Yego. Ku bw'amahirwe rero duhamagaye uri ku bitaro wahise atubwira yuko no kumubaga byagize gute byarangiye. Mwene gihome ni umugabo nkunda. Yego. Ntago ajya aca hirya no hino. Aca ku ruhande agira ukuri kandi ndamwemera rwose. Natahure koresha ndagushimiye. Ikindi nkundira mwene gihome nuko kuri we urupfu yaruhinduye irembo. Yamaze kwakira ko rwahindutse iki irembo. Ibyago bijyanye buri kimwe cyose gishobora kumugeraho. Ni umwe mu bantu bamenya uburyo bakwiriye kukihagararamo n'uburyo bakwiriye kukitwaramo. Nicyo kintu cyo naboneye mwene gihome. Iyo arwaye birembye ntagaca igikuba. Wumvise ko niba aravuze ati nyine ni biraho bamubaze. Urumva we ameze nk'umuntu ubifata nk'ibyoroshye. Ariko ageze ku ngingo nanone y'uburyo bw'ubuzima aravuga ati aha ho ndabona noneho nanjye ngezeho amaboko ngira gute
nyamanika hakeneye abantu bagomba kudutabara abantu babaza kugira rero mwene gihe mico namubwira nakomere yihangane kugera kure ntago ariko gupfa kandi nzi neza ko abantu b'Imana umuryango mugari w'abantu b'Imana nitorero muri rusange giteguye kumuba hafi muri iyi condition noneho agezemo ahana ngaha niho agiye kubona yuko aho yaciye hose aririmba yuko yakoze umurimo w'Imana ariko mbona mu idini ntake keretse si bose ariko idini akeshi babimenya wapfuye cyangwa apfushije oya ariko by'idini byo tunabave no kuby'idini kwanza ahubwo dutabaze Imana Imana yonyine yo mwijuru ino dutabaje itabara uyu muryango wa mwene giome n'abantu bafite umutima wo gutabara kandi ndashoje ndumva mbuze nibyo mvuga ezeki nabwo wasoza nakubajije uri ku nkuru za kasa mutwe z'umugore cyangwa se umukobwa bita Nindes uyu numugore mpamagara ariko sheri ndi mu kiganiro nindi mu kiganiro uretse tugiye gusoza ntacyo nabaretse ye noneho uyu mugore cyangwa nakuye umukobwa bita Dorimbogo uri gukora inkuru za kamusa mutwe ariko byaje kugaragara ko iyabonye kamera cyangwa hamagaye kwitangaza makuru ahita aremba ariko mu gikari akaba avuga nk'isandi reka nkworohereze nkwemereye kuguha ikindi kiganiro cyo kuri ibyo bya Dorimbogo ahangaha hari ku burwayi bwa mama musica ari we witwa Ange Kelly reka dushimira abantu bose bavandimwe wa mama pasteri Uwanyana Asia ibyo bya Dorimbogo rero by'amapranka wibivanga bataza no kugira ngo uyu muvandimwe oya mwene gihome rwose ararembeje na wararembye karosi mbabarira mbabarira akanyenyeri ijana na 182 kubivanga na pranka ya Dorimbogo umvaze bakande akanyenyeri ijana na 182 akanyenyeri rimwe akanyenyeri ubwo bahite bashyira amafaranga ku nimero ya mwene gihome cyangwa se reka mbabwire ni reka nzibabwire 82 423 029 ohereza amafaranga cyangwa se kuri 0 7 5 6 1 1 29 akaba yitwa mazina ina yahera Ange Kelly ntirushwa amaboko ayo mafaranga mufite mufasha uyu muryango murakoze Imana ibahe umugisha koze cyane ze kera rankase murakoze